Ya, mbagire inama nyine nk'abajama banjye, umuntu ukoresha WhatsApp, icyo ngusaba wowe, mbabarira, ndagusabye ukore aka kantu, niba wagakora ukareke. Niba ukoresha WhatsApp, ndagusabye wikongera gukoresha WhatsApp itari WhatsApp Messenger cyangwa se WhatsApp Business, Business WhatsApp. Izo WhatsApp nizo zigezweho kuri ubu, nizo version zigezweho, kuko izindi WhatsApp zose urashyiramo nimero yawe barayibaninga. Ubu murinde wamara hafi amezi 5 cyangwa 6 udakoresha WhatsApp kubera ko nimero yawe bayibaninze. Wenda n'urugero, wenda niba uri kugenda kubisha, ugire nka WhatsApp ya GB cyangwa se iyindi yose itari Messenger cyangwa se itari Business, udownloadinge waba ushyira muri telefone yawe. Numara kuyishyiramo, noneho wowe uyinstalle, urebe ko nimero batayibaninga. Hanyuma niba ubona iyi video hari ahantu yakugeze, kanda follow, ujye kuri YouTube channel yanjye, ukande subscribe. Ni Joseph Twizere nk'ibisanzwe, dukomeze kwibanira nyine. Ufite ikibazo, igitekerezo, inyunganizi, urajya kuri YouTube muri description yawe, uzaza gusangamo nimero, nurangiza ube wanyandikira kuri WhatsApp cyangwa se umpamagare nkufashe. Ndabashimiye, mukomeze kugira ibihe byiza.